Ndizera ko uguwe neza, umeze neza, amahoro y'Imana aganje umutima wawe. Nk'uko bisanzwe rero ni muri wa mwanya w'ikiganiro ibanga ry'ubutsinzi. Uyu munsi nari ndimo gusenga ubunyene nibwo nsoje amasengesho. Ni mu gusenga numva umwuka w'Imana arambwiye ngo ninze nsengane nawe. Uyu munsi rero ndagira ngo dukorane isengesho. Hari ibintu byakuboshe, Imana irashaka guca iyo migozi. Hari ikintu umaze igihe usengera wabuze solution y'icyo kintu, ariko mu ijuru bagiye kuguha igisubizo cy'icyo umaze igihe usengera. Wahamagaye abantu barakwihorera, mu ijuru hari Imana igiye kukwitaba. Umva ndakubwira, hari ahantu wadodoye banga kugurura. Nagira ngo nkubwire ngo igihe isengesho rigiye gutuma umuryango ufunguka. Isengesho rigiye gutuma umuryango ufunguka. Wa mubyeyi umaze igihe uri kuraribwa mu nda, mu ijuru Imana igiye kukubohora. Hari Imana mu ijuru igiye kukubohora. Ubuzima bwawe bwanze guhinduka, hari Imana igiye guhindura ubuzima bwawe. Nagira ngo nkubwire ngo hari Imana igiye guhindura ubuzima bwawe. Wa mukobwa we upfushije mariage inshuro nanjye nawe ubwawe ushobora kuba utanakwibuka. Mu ijuru hari Imana igiye kukubakira. Ikintu cyose wakoze ku buzima bwawe ngo uzakorwe n'isoni, Imana igiye kuvuguruza abo barozi. Imana igiye kuvuguruza uwo mwuka wari uri ku buzima bwawe. Abana bawe bari basa nk'abakugoye, nk'abakunaniye, mu ijuru hari Imana igiye kukubohorera abantu. Imana igiye gukora ibihambaye wa mupapa we ku buzima bwawe. Umaze igihe usenga ugira ngo amateka yawe ahinduke, ariko byaranze. Ujya wibaza ukavuga ngo bipfira hehe, ujya wibaza ukavuga ngo nacumuye iki njyewe, ariko ntabwo wacumuye, ahubwo kwari kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe. Mu ijuru hari Imana igiye guhindura ibihe bigiye guhinduka ku buzima bwawe. Amateka Imana igiye kuyahindura. Nyemerera dusengane Imana y'ijuru, kuko nkutumwe yo gusengana nawe. Ndagira ngo dusengane Imana. Ahantu uri hose banza ufata akanya gato ube nk'umuntu utuje, dusengane Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana ibohora, uri Imana ikiza, uri Imana ikuraho imyuka mibi, uri Imana ikuraho karande, uri Imana ikuraho ibitero, uri Imana ikuraho abarozi, uri Imana iginetraliza imyuka yose y'abakonikoni. Mu izina rya Yesu ndasengeye ubwoko bwawe, bugirire neza, bubohore. Uyu mubyeyi ubabara mu nda mukize, uyu mupapa mwami bamwirukanye ku kazi ntabwo abona icyerekezo, murengere, mutabare mu izina rya Yesu. O rebo shaka ya mandara bosa idihoria, imbaraga zawe nizimanuke muri aka kanya. Ndarekura imbaraga z'umwuka wera, reka zize zikora ibitangaza n'ibimenyetso ku buzima bw'iyi famiye. Mu izina rya Yesu Kristo ndanetraliza ikintu cyose cyabahagurukiye kubarwanya. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenga kuri uyu munsi, ndasenga kuri aya masaha. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenga y'ubwoko bwawe, ndaca ibyo biziriko, ndaca iyo migozi, ndirukana karande, ndasenya abazimu. Mu izina rya Yesu bamuterekereraho bakamwoherezaho umuzimu wo mu muryango, uwo muzimu nahagarare. Niyo mpamvu arota abapfuye, niyo mpamvu arararota asangira n'abapfuye. Mu izina rya Yesu abo bazimu bamwoherezaho baba babaterekereye, ndabahagaritse muri aka kanya. Ndasengeye ubuzima bwe, bwenge bwe bugaruke, amaso yawe uhumuke, amaso yawe mazima atangira abona ibintu bikomeye. Mu izina rya Yesu amatwi yazibuke, tangira yumva ibintu bikomeye. Mu izina rya Yesu uhoraho Imana ndashengera amaguru ye barayarhinaminitse, niyo mpamvu asigaye aribwa amaguru. Ndamusengeye aya maguru abohoke, aya maguru akire. Ndasengera mu nda he, mu izina rya Yesu ibyo byagendaga muri yo nda reka bishohoke, reka byirukanke, reka bihunge, reka bishe ubwoba. Mu izina rya Yesu sengeye umugongo we ndawubohoje. Mu izina rya Yesu sengeye urubyaro rwe, sengeye urugo rwe. Mu izina rya Yesu sengeye mariage ye. Mu izina rya Yesu sengeye akazi ke. Mu izina rya Yesu Imana igaragare, Imana ikore. Mu izina rya Yesu abamutaye reka bagaruke, abamututse bamusaba imbabazi. Mu izina rya Yesu igisuzuguro
igisuzuguriro reka kimuveho mu izina rya Yesu. Amateka yahinduke uhereye aka kanya, ibitangaza bibeho mu izina rya Yesu. Amafaranga mwitabe, ibiganza bye barabiroje, ndabihumanuje n'amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Imana ikore, Imana igaragare. Urakoze papa, ndagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Hari ibintu bibaye ku buzima bwawe. Nari mvuze ngo hari ibintu bibaye uyu munsi ku buzima bwawe. Ndasubiramo, hari ikintu kibaye uyu munsi ku buzima bwawe. Ku mugoroba ntuze gusiba mu materaniro dufite meza cyane yo kuri Zoom. Ntuze gusiba. Niba ubonye iyi video, ntuze gusiba kuri Zoom. Turaza kubaha link, hanyuma uze kwinjiramo. Yesu aguhe umugisha kandi utumire inshuti yawe. Hanyuma iyi video uyibonye gisangize inshuti zawe. Ukore subscribe kugira ngo dukomeze twibande ku munsi ku munsi. Gukora subscribe nta kintu bisaba, nukureba hari akazogera ugakozaho urutoki rwawe rwonyine. Iyo niyo nkunga tugusabye. Bidukorere, Imana iraguha umugisha. Shalom shalom.